Reka twizere ko meze neza cyane mwese mukurikiye TV 8. Twizere ko muri amahoro cyane, twizere ko ibintu bimeze neza cyane. Reka amakuru yacu rero tuhera muri Rayon Sport. Nk'ibisanzwe turebe byinshi birimo kugenda bihavugwa, n'ubundi bavuga gusezerera abakinnyi batandukanye bagera muri 15 cyangwa se batari munsi rwose ya 15. Iki bivuga te turaza kubasezerera kugira ngo turebe ko ikipe twayigarura. Twagiye tugerageza kunyura ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye zikunda kwandika amakuru ya sport. Ni bawita Rayon Sport Sports Official Number 1 Updates News. Hari ikibazo bari batanze cyangwa se ari insanganyamatsiko bashyizeho bati ese ubu Rayon Sport tuzayigarura gute koko, twakora iki? Abafana benshi bagenda bandika ibitekerezo nk'uyu bamwitaba Imana Kamanda ati ntaho yagiye ahubwo nimwe mudari mushaka ko ihora itsinda kandi intsinzi itegurwa mu buryo bwose. Niba bakwatse kugura tike izaha prime umukinnyi wa Peri, umukinnyi umutoza ukinangira warangiza ngo ikipe ntishoboye, wumva ko wa mukinnyi azakina te neza ukubyifuza. Niwe wifuza ibyo wowe wifuza ntacyo ukora ngo ubashe kubaho neza. Wari wabone nka yemera ko nsinyana yayo itariye, mureke kurekera ikipe igice kimwe. Ikipe ni yacu, dufatanye turebe ikibazo mu ndorerwamo imwe. Uyu nguyu bamwita Official Saud Isaac ati bayisubize banyirayo bayikunda. Ubwo na bahereka turebe ati ibaze ati banze icano umubano na Aperi gutira abakinnyi muri Aperi koko. Okay. Ibitekerezo bitandukanye by'abantu bagiye bandika ati igitekerezo kirekire ati ubajije nka wa mupfapfa rwose, ariko nta wakugaya rwose, niko ibitekerezo byanyu biresha, na ubundi ibyo musanzwe muvuga nta murongo bigira. Nk'ubu hari umurongo washyizweho w'akanyenyeri wafasha ekipe, ni mubikoze ngo abayobozi bagura abakinnyi mwarangiza mugakomeza kuvuga ubusa ngo yagaruwe n'umutoza Gibu Kasa wagiye wabatira abakinnyi na Konvesa Manase amukura muri Gasogi, ubu yari kuba ari ya mbere muzimanuka, hakazaho AS Manga rwose, n'ubu amagambo yakabaye make ibikorwa bikaba byinshi. Ayo ngo yati dukeneye defense ikaze cyane n'umuzamo, undi ati dukomeze tuyikunde tuzayigarura, undi ati muzajya gusengera kanyarira. Uyu nguyu ati subizwe ba nyirayo, bamwita Tuyishime ati nimuze muri Fan Club dufatanye mwe kutuvunisha twenyine. Tuyishime 5375 niko yitwa. Ni ibitekerezo bitandukanye ati mutange umusanzu bavandimwe, nicyo kibura. So mwabyumvisha ibitekerezo, ubwo turaza kureba icyo Rayon Sport buruze kugenda bakora. Ibi ni ibitekerezo by'abakunzi babo. Reka twiyanzikirire ubwo tujye mu matransfer atandukanye. Ikipe ya Manchester United kugeza kuri ubu ngubu nk'uko Daily Mail ibitangaza, yamaze kuganira n'uwo bita irimo iraganira na Rene mu by'ukuri kureba uwo bita Eduardo Camavinga ko yaza mu ikipe ya Manchester United kugeza kuri ubu ngubu. Tukiri muri Manchester tutarava no kuri iyo nkuru, abari representatives bahagarariye umukinnyi muri iki cyumweru rwose baraza kuba baganira n'abaturutse muri United bareba uburyo uyu Camavinga baganira akaza muri iyi ekipe ya Manchester United. Ni ibiganiro bureba ko bigeze kure kugeza kuri ubu tukiri muri Daily Mail. Uwo bita Gareth Southgate yavuze ko atarafata icyemezo cy'uko ubita Mason Mount yaribuze kuba wenda abanza mu kibuga cyangwa se azabanza mu kibuga ku munsi w'ejo ku mukino bafitanye n'igihugu cy'Ubudage. Aravuga ati ngomba kubanza kureba uyu musore ashobora kuba atameze neza cyangwa se atameze neza ku buryo yatangira mu kibuga cyangwa se yatangira ari umwe mu bakinnyi b'abaki muri hagati mu kibuga hariya ikipe y'Abongereza ishobora kuzifashisha. Avuga ati rero tugomba kubanza kubirebaho ese uyu mugabo turaza kumubanzamo. Bamwita ni umurejani ukomeye cyane w'ikipe ya Barcelona, bamwita Samuel Tofis w'umunyakameroni kugeza kuri ubu amaze kuvuga ati rwose ikipe ya Barcelona nishakisha uburyo bwose yasinyisha uwo bita Sergio Ramos. Ukibaza Ramos muri Barcelona yambaye jezi ya Barcelona, uyu nguyu nawe ntajya ari ipfano, yavuze ati rwose
ati mukwiye gusinyisha uwo bita Ramos igihe yamaze hari Barnabeo, ati rwose ibijye muze kuba mwabishyize akadomo cyangwa se mushaka uburyo mumusinyisha uyu musore Sergio Ramos abe yaza muri ekipe ya Barcelona. Tukiri muri Manchester United kugeza kuri ubu ngubu, ikintu ushobora kuba wamenya muri iyi ekipe ya Manchester United nkuko ibitangazamakuru birimo kugenda bitangaza, bayita Daily Star, uyu bamwita Jadon Sancho kugeza kuri ubu uyu musore ashobora kuzajya kenyerera kuri 250,000 by'amapound ku cyumweru. Ni nyuma yuko rwose transfer y'ibasa nabo barimo kugenda basa nkaho bayishyiraho umusozo cyangwa se bageza ku musozo. Uyu musore ava mu ekipe y'igihugu muri Euro irangira, uyu musore ashobora kuzabirangira asinyiye ikipe ya Manchester United, bamaze gushyiraho umushahara bazamuhemba 250,000 kugeza kuri ubu ngubu. Uyu mugabo rwose aze kuba ajya mu ekipe ya Manchester United, uyo mugabo Jadon Sancho. Nubwo ikipe ya Manchester City nayo yakomeje kugenda igaragaza ko imwifuza, ariko ubona ko ariyo kipe cyangwa se Manchester United ariyo kipe ashobora kuzarangira yerekejemo, bamwita Ben White. Uyu nguyu ku buryo butuje cyane rwose muri Arsenal rwose, uyu musore bishobora kuzarangira aje transfer ye rwose mu buryo bucicitse, ngo ishobora kuba irimo kuganirizwa cyangwa se irimo kuganirwaho kureba uyu musore rwose ko yaza muri iriya kipe ya Arsenal. Ni Ben White, Manchester City rwose. Iyi ngiyi rero uwo bita Raheem Sterling barimo kugerageza uburyo bwose bamukomveka kugira ngo abasinyire amasezerano babinyuza rwose mu ikipe y'igihugu y'Abongereza. Batangiye kumuganiriza bareba uburyo rwose bamusinyisha cyangwa se bashakisha uburyo bwose aguma hariya, nk'uko Daily Mirror irimo kugenda ibitangaza. Igihari rero ubwo ni uko nguko bimeze cyane. Andi makuru ushobora kuba wamenya, uwo bita Jude Bellingham nk'uko The Sun irimo kugenda ibitangaza, ashobora kuba agiye kongera amasezerano rwose mu ekipe ya Borussia Dortmund, bakaba bamwongeza imyaka igera kuri 2, kontra ikazarangira muri 2020 na kangahe, 2020 imyaka igera kuri ngahe, imyaka iva kuva ku myaka 2 nibura kugeza ku myaka 4 uyu mugabo akaba yayisinya. Mugabo rero rwose ku isabukuru ye, umusore ukiri muto ya Jude Bellingham uzuza imyaka 18 rwose ejo kuwa kabiri. Uyu mugabo rero barashaka ko bamwongeza amasezerano. Iyo kipe Borussia Dortmund ni ikipe n'ubundi igenda ikazamura tara cyangwa se abakinnyi bakiri batoya ikazabagurishamo amafaranga menshi cyane. Nibyo ngibyo byavugwaga muri siporo. Rero reka twizere ko mwari mudukurikiye muri benshi ni TV8. Ushaka updates za siporo ujye uguma kuri iyi channel, nta rungu uzigera ugira.